Christmas gift, Christmas gift. Muraho neza bakunzi bacu ba Fortran 2050. Niba dusanganwe, ndacyakomeza kugushimira ko wahisemo kubana natwe kuri uyu murongo. Niba uri mushya, nawe kandi turakwishimiye ndetse turagushimira ko uje kwifatanya natwe muri uru rugendo rw'iterambere. Tuguhaye ikaze kuko wahisemo neza hano mu nzira y'ibisubizo byizewe ubyaza amahirwe ubutaka bwawe. Uyu munsi nabazaniye inkuru nziza cyane, inkuru itazahora ihari igihe kirekire. Mbese ni sure deal yabonetse. Waba uri kwibaza uti: "Se ni iyihe mpano nshobora kwiha cyangwa ngaha umuryango wanjye kazagira akamaro imyaka myinshi iri imbere?" Uyu munsi igihe cya Noheli cyageze, gufitiye Christmas gift idasanzwe igutegereje. Iki ni ikibanza cyiza kirengeje ubuso bwa metero kare 400, gikwiriye kubakwamo inzu y'icyerekezo, kigatuma umuryango wawe ugira ahantu heza ho gutura. Si ibyo gusa, kuko wanakibika mu mezi 5 gusa ukakibyaza agatubutse. Iyi si sure deal? Na ba bajene bafite ikibazo cy'amafaranga menshi, iyi ni deal rwose, ku buryo miliyoni 5 kuzibona byaborohera. Iki si ikibanza gisanzwe, ubwo ni amahirwe y'ejo twakuzaniye nk'impano ya Noheli. Iki kibanza giherereye mu mujyi wa Muhanga, ahitwa Ruri, mu miturire igezweho kandi hafi cyane ya kaburimbo. Akarusho ni uko hari umuhanda uciye ku ruhande rw'ikibanza ndetse n'undi munsi yacyo. Ni ukuvuga ko gifite access nziza ku mpande zombi, kigatuma kubaka no kugera aho hantu byoroshye cyane. Iki kibanza gifite view nziza ituma umuntu yumva ahumetse, kikaba kiri muri neighborhood nziza ituje kandi itekanye. Muri iyi minsi abantu bari kubyigana bazamura inzu nziza, amakonoshi, cadastre, kandi agaciro k'aha hantu kari kwiyongera umunsi ku wundi. Ni ahantu heza ho gutura, gukorera imishinga itandukanye no kubaka ejo hatuje. Nanjye natangaye cyane, uti kagira inkuru. Uyu muturage witwa Kanyarutoki Pierre ati: "Nanjye iki kibanza gitanze nk'impano ya Noheli ku muntu waba yarigeze arota gutunga UPI ye bwite, yifitiye miliyoni 5 ze gusa hano mu mujyi wa Muhanga. Aya mahirwe aboneka rimwe mu buzima kandi ntabwo atinda. Ntutegereze ejo, kuko igiciro gishobora kwiyongera, amahirwe ashobora kugucika, undi muntu ashobora kugutwara iyi Noheli. Ubutaka ntibugabanuka, ariko amahirwe agenda agucika. Niba ushaka ikibanza kinini kirenze ubuso bwa 400, kiri hafi ya kaburimbo, gifite access ku mpande ebyiri, gifite view nziza, kiri mu neighborhood nziza kandi ku giciro cyiza cya Christmas gift, ntukererwe. Fata icyemezo uyu munsi w'umuryango wawe impano irambye. Niba wifuza ko tuguha iki kibanza, hamagara kuri Fortran 2050, 0781190670, cyangwa utwandikire kuri WhatsApp. Fortran 2050 dufasha abantu kubaka ejo hazaza habo. Niba utarakora subscribe, iki ni cyo gihe. Niba kandi warayikoze, turakomeza kugushimira. Kora subscribe, like, comment and share. Ntiwibagirwe kandi gukanda ku kazogera kugira ngo ujye umenya amakuru nk'aya mu bantu ba mbere. Fortran 2050, inzira y'ibisubizo byizewe n'amahirwe ku butaka.